uyu kapiteni Ibrahim Traoré ati byari bikwiye yuko twigira ku macakubiri ku rwango n'ivangura twabibwemo n'abakoloni tukubaka Afrika twifuza, tukubaka umugabane muzima ubereye abawutuye, tukubaka umugabane muzima utanga iterambere, tukubaka umugabane muzima umuntu wese ashobora kubona akavuga ngo ariko uyu mugabane nkwiye kuwufata nk'uw'icyitegererezo. Ati ni gute twebwe dutuye ku mugabane nk'uyu nguyu ukize, ariko ugasanga nitwe bantu ba mbere dutaka ubukene, ariko ugasanga nitwe bantu ba mbere duteze amaboko ku bihugu by'amahanga. Uri kumva icyo kintu? Traoré ati twasuye Uburusiya, twabonye byose bishoboka. Uyu mugabo Abraham uri no mu basubije uyu mu komando wa Amerika bamwita ninde? Uyu komanda wa Amerika wavuze President Ibrahim Traoré wavuze yuko ngo Traoré arimo arakoresha ubutunzi bw'igihugu mu kurinda umutekano we, aho kwita ku nyungu z'abaturage. Ni generali wa Amerika ko ntari kumwibuka amazina neza baho nze nkorebere ni ndebe ko mubona hafi ni bishobora kunyorohera. Ni General Michel Langlais. Yego Michel Langlais anamusubiza cyane, ariko ni navuga ko ari nyuma yo gufata ubutegetsi ku ngufu mu 2022 ubutegetsi bwa Traoré bwahise bucana umubano n'Ubufaransa bwahoze bukoloniza iki gihugu, urabyibuka, bukomeza ubushuti n'Uburusiya harimo n'umubano mu bya gisirikare, banatangira politiki y'ubukungu isa n'iy'Uburusiya. Ibyo byo turabyibuka. Ariko nanone kuri kapiteni Ibrahim Traoré ni umugabo wafashe kampanyi zo mu burengerazuba zirimo zirahura n'ibihe bikomeye cyane, azambura ububasha kuzacukuraga amabuye y'agaciro, harimo nka kampanyi Salama Resources ikorera muri Burkina Faso ariko yari yo muri Australia, yo irimo kurega leta ya Burkina Faso nyuma yuko yambuwe uburenganzira bwo gukomeza kuhakorera. Ni Traoré twavuga ngo ni perezida ukunzwe muri Afrika, niba nibeshye. Buse navuga yuko mbeshye? Aya ntago beshye rwose. Traoré yakunzwe cyane. Niba hari ama video yagiye akorwa na za AI yagaragaza abahanzi bakomeye ngo barimo baramuririmbira indirimbo kandi atari byo. Cyo ni cyambere. Hari Julius Malema wamuvuze, hari ikindi isura irimo irasigwa amavuta cyane n'imboga nkoranyambaga y'umusirikare ukiri muto ya cyane buri impuza ndengo y'urubyiruko muri Burkina Faso, iri y'abatuye Burkina Faso iri hagati y'imyaka 17 n'ibice 7. Burkina Faso ni igihugu gidatuwe n'abantu bakuze cyane, ni igihugu gituwe n'abantu batoya cyane, ariko wagera kuri perezida w'Ubufaransa Emmanuel Macron we si umufana wa kapiteni Ibrahim Traoré, kuko n'undi Traoré nk'umwe n'ubundi mu bashingira amagambo ye ku mpaka zimaze igihe kinini hagati y'ubwegenge n'ubukoloni, biri mu bituma atabyumvikana cyangwa se atabivuga rumwe n'ubutegetsi bw'ibihugu by'Iburayi ndetse no mu burengero bw'isi. Mbona ko impamvu yo kutumvikana nawe icyambere nanagiheraho nuko yamuteje abantu, niko nabivuga ko kujya gusobanurira abafaransa bene wabo uburyo yabuze isoko ryo muri Burkina Faso byari ikintu kigoye cyane kandi ari igihugu bakoronije. Hanyuma nsubire kuri icyo kintu uyu mugabo Ibrahim Traoré yavuze ko Afrika bakwiye kureka ibintu by'amoko n'ibindi bagashyira hamwe. Impamvu ifatika muri Afrika iramutse ishyize hamwe, gushyira hamwe byatuma Afrika igira isoko rinini rihuriweho n'abantu barenga miliyari imwe. Muri Afrika turi umugabane w'abantu benshi, muri Afrika turi umugabane w'abantu bazi gukora. Rero mbona ko icyo ni icyambere. Ikindi kandi byakongera amahirwe y'ishoramari ndetse bikanoroshya ubucuruzi hagati y'ibihugu, bikanagabanya
gukenera gutumiza ibintu hanze nk'ibicuruzwa byinshi batumiza hanze nyine hari ibiba biri muri Afurika hari n'ibyo twakikorera yego wenda urugero hari nka African Continental Free Trade Area yerekana ko iyo Afurika yishyize hamwe ubukungu buyungukiramo mu buryo buri hejuru mu rwego ruri hejuru. Hanyuma ku kijyanye n'umutekano ibihugu byinshi bya kuri ubu byugarijwe n'ibibazo by'umutekano muke nko mu bice bya Sahel, RDC, Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, Somalia. Ibyo ngibyo biramutse ibihugu bya Afurika byishyize hamwe izo ntambara zagabanuka, ubukungu dutakaza tujya kugura intwaro, tujya tubona imitwe y'iterabwoba byagabanuka. Nese ugira ngo imitwe y'iterabwoba ntituruka mu gihugu cy'igituranyi, ugira ngo hari ahandi kure ituruka. Nese bari bashatse gukora kudeta ntago bari baturutse muri Cote d'Ivoire. Ibyo ni ibintu tuzi biramutse bibaye tugashyira hamwe byagabanuka. Habaho n'ubufatanye mu bya gisirikare n'ubutasi, ibyo ni ibintu bihita byumvikana, babasha guhashya inyeshyamba n'ibyihebe byose twumva muri Afurika. Hanyuma Afurika yunze ubumwe ishobora kuba yagira ijambo rikomeye cyane muri UN, muri ONU n'iyi miryango yindi. Impamvu bya bindi byose byazaga ari ni nk'urugero muri kampani runaka umuntu aba afite umugabane we, za shares zose za Afurika zigiye hamwe nta gihugu cyaba kirenze Afurika. Nta yindi nkunga yabaho. Ubu Amerika niyo itanga inkunga nyinshi, ariko icyo gihe Afurika yishyize hamwe nta yindi nkunga yabiruta. Yego. Reka twumve gato Kapiteni Ibrahim Traoré icyo yasabye urubyiruko rwa Burkina Faso n'abanyaburkina Faso bakwiye gukora, ariko bagakura isomo mu macakubiri n'ivangura amoko bagiye babivugamo n'abakoloni. Murakoze cyane bavandimwe, mwaramutse mwese. N'ibyishimo bikomeye kuba ndi kumwe namwe muri iki gitondo kugira ngo tuganire kandi dusangire ibitekerezo ku nsanganyamatsiko zishingiye ku bumenyi bwimbitse kandi bidukora ku mutima cyane. Ndi hano mu rwego rwo kwizihiza isabukuru y'imyaka 80 y'insinzi ku ngoma y'abanazi. Ejo hasize twitabiriye parade, ndetse na mbere yaho twitabiriye ibikorwa by'umuco bitandukanye muri ibihe byose. Navuga yuko twakuye amasomo akomeye adusaba gutekereza kurushaho, tugahabwa imbaraga nshya zo kongera kuzahura Afurika. Nazisme twatekerezaga yuko yacitse burundu, iragaruka gahoro gahoro, ndetse n'icyitwa imperialisme ndetse na colonialisme biriho ku isura nshya, bikomeje gusumbanya abantu ku isi. Ubu ibihugu byinshi birimo kurwana ngo bibashe kubaho kugira ngo ubwigenge no kubaho mu mahoro bigaruke. Sahel ni kamwe mu turere turimo kugaragaramo iyo mpinduka mbi za imperialisme mu buryo bukaze. Nifuza yuko duha icyubahiro abaharaniye ubwisanzure, abitanze barwanya imperialiste n'ubukoloni. Tubibuke, tububahe, kandi ndabasaba yuko duhagarara umunota umwe bucece tubazirikana. Je vous demande donc d'observer une minute de silence. Je vous remercie. Благодарю вас. Ce matin, nous sommes dans un cadre assez particulier. Uyu munsi turi ahantu hihariye muri kaminuza y'ubumenyi, aho abanyeshuri benshi bakomoka mu bihugu bya AES bari kwiga kugira ngo bunguke ubumenyi. Twashatse kuza hano kugira ngo tubashyigikire kandi dutange ubutumwa bubashishikariza gukomeza gushaka ubumenyi.
nous allons travailler à ce que le nombre turifuza ko umubare w'abanyeshuri wongerwa ndetse nasabye ko kaminuza nka ziriya z'ubumenyi bwa shimi na radiotekinoloji zazanwa iwacu kugira ngo abanyeshuri benshi barusheho kubona amahirwe yo kwiga au pays et former plus d'étudiants et que nous puissions être en coopération et qu'ils nous envoient des twifuza ubufatanye butuma butworohereza abarimu ku butaka bwacu tukagira laboratwari nini n'amashuri makuru. Notre coopération avec la Russie, ubufatanye bwacu n'Uburusiya buzibanda cyane ku burezi, si ukurambiriza ku nkunga cyangwa amafaranga, ahubwo tugamije gusangira ubumenyi. a demandé à ce qu'on nous accompagne sur le volet financier, sur le volet économique, et ainsi de suite. Nous ne sommes pas là pour ça. Nous sommes là pour coopérer n'ubumenyi bujyanye n'ubushakashatsi bwa siyansi sur le domaine du savoir. Et le savoir, c'est beaucoup plus scientifique. Et vous, ici présents dans cette université scientifique, namwe mwiga hano ndabashimira cyane kuko mukwiye kwiga no gukoresha ibyo mwiga mu by'ubumenyi nko muri shimi na radiotekinoloji. la radiotechnique, c'est ce dont nous avons besoin aujourd'hui. nibyo dukeneye kugira ngo dutere Je imbere. prendrai quelques exemples au cours de turi muri kaminuza ya Mendeleev, twese twize ibyayo. ndibuka mu mashuri Nous sommes à l'université hari abantu MNDF. Tout le monde a étudié batakundaga ibintu bimwe les scientifiques. bityo bakabisuzugura cyangwa se ntibabyige. Anecdote. Au cours de mon cursus scolaire, il y a des gens qui n'aiment pas certaines choses et qui n'arrivent pas à apprendre certaines choses. Donc lorsqu'ils n'arrivent pas à le faire, on les surnommait. iyo umuntu yaburaga icyo gukora ku kibazo yajyaga avuga ngo ni Mendeleev Par exemple, nous avons eu des wadukozeho gens qu'on ibi. appelait Pavlov, on a eu des gens qu'on appelait Mendeleev également. Celui qu'on appelait Mendeleev, par exemple, ntabwo yamenyaga impamvu y'iyo tabure y'ibihe. c'est pour nous créer des problèmes. iyo utarimo kubikoresha Comprenez? Il doit ntumenye icyo bosser le bimaze. tableau, mais il ne sait pas pourquoi il doit bosser le tableau. Ce qui veut dire que s'il ne pratique pas, il ne connaît pas l'utilité du tableau périodique. niyo mpamvu mvuga yuko ubufatanye bugamije gukoresha ibyo mwiga bufite akamaro. C'est la même chose que les équations chimiques qu'on passe le temps à équilibrer. shimi twayize guhera mu mashuri yisumbuye kugereranya ibinyabutabire kubera entalpi ya formation byose turabizi. En thermodynamique, on nous dit de calculer l'enthalpie standard de formation. ariko se mu buryo bw'amaboko niki twigeze gukora? Mais pratiquement, qu'est-ce qu'on fait? Est-ce qu'un jour, on m'a jamais pris, par exemple, twigeze dufata atome ya un hydrogene noyau, tukayikuramo electrone tukareba icyo bivamo? qu'est-ce que ça donne? Ou quand on ajoute un électron, qu'est-ce que ça donne? twakoze reaction nyinshi ku mpapuro ariko sinigeze mbona acide Depuis chlorhydrique mu cyumba cy'amasomo. réaction chimique sur le papier avec. Mais je n'ai jamais manipulé l'acide chlorhydrique et faire une réaction. ni ukuri iyo pratique tubura Pour iwacu. vous dire que la pratique est très ntimukwiye importante. Et c'est kuba laboratoire pour nous faire teorisiye gusa nkatwe. au niveau de nos pays. Et vous, vous ne devez pas être ce théoricien que moi je suis. Voilà pourquoi nous voulons dupliquer ces genres tugomba kubaka laboratwari nk'iziwacu kugira ngo dukuremo abanyeshuri bashoboye no mu bikorwa. et qui ne soient pas juste des théoriciens. isi yatangiye na Autre chose autour shimi. de nous, c'est la chimie des matières. Et le monde a commencé même par ça. icyo tabure yakozwe n'umunyeshuri nicyo cyavuyemo ubumenyi bwose. Toute la science pratique niyo idufasha kuva mu nyandiko tukubaka ibifatika. qui vous permet de pouvoir quitter cet état de théoricien et de créer quelque chose de palpable qui puisse être utile à la société. Et ça contribue beaucoup à l'économie de nos pays. muri ibi bihe by'intambara dutumiza Je vous donne quelques exemples. dufata urugero Vous voyez, on importe dutumiza du fer, par fer exemple, de galvanize hanze et ce qu'on appelle le fer galvanisé. kandi ni reaction d'electrolyse yoroheje. Ce n'est qu'une réaction. muri ibi bihe by'intambara dutumiza ibikoresho byose. Il faut le payer, le fer mu gihe dutunganya coton ariko ntidukoresha urumuri rwayo dukora poudre. Nous payons des munitions, des armes et tout. Et quand je vous prends les munitions, les explosifs et tout, le Mali produit le coton, le Burkina en produit, le Niger en produit. no gukora blindage ntibikorerwa iwacu. Pour faire la poudre et les explosifs.
Pourquoi on ne réussit pas à le faire? Parce que la chimie pratique, nous ne l'avons pas. twabonye ibikoresho byari ku murongo ejo ku rubuga rutukura ni shimi yihariye yakoze izo brindier iyo tuzi equation ariko ntitubikoresha turatsindwa. Qu'est-ce que c'est que le blindage? C'est un modèle d'acier et c'est par la chimie que les gens ont pu comprendre que en ajoutant tel dosage de carbone au fer et ainsi de suite, qu'on peut créer un acier particulier. C'est de la pratique. ibikoresho bya gisirikare bikomeye misile n'amafuwere yazo byose bishingiye kuri shimi. Pourtant on est en guerre et c'est la chimie qui nous permet de le faire aussi. Dans la même lancée, vous voyez tous les types de missiles que la Fédération de Russie peut développer. Muragira amahirwe yo kwiga hano hari inkomoko y'ubumenyi. Mendeleev ubwe mu Rusiya. Le carburant de tout ce qui est missile, c'est de la chimie. Est-ce qu'on arrive à connaître, nous, pratiquement créer ce carburant et essayer de créer un moteur pour faire propulser une fusée ou un missile? Il y a tellement d'exemples qu'on ne peut pas finir de citer, mais c'est pour vous dire que vous avez la chance d'être ici. Nimwigire hano kugira ngo ibyo mwiga bizarushaho gufasha ibihugu byacu. Il y a eu des savants dans ces domaines, que ce soit la physique, la chimie, yaba shimi, yaba imibare, yaba amateka, ibyo byose mushobora kubikoresha. Ne sont pas forts dans certains domaines. Ce sont les autres qui ont écrit l'histoire qui se disent forts dans tout. Mais je pense qu'aujourd'hui, igihugu kidafite imbaraga ntigishobora kubaho. Ibihugu bifite nucléaire ntibitsindwa intambara. Profitez donc apprendre de manière pratique pour que ça serve à nos pays. Lorsqu'un pays est faible, il est voué à disparaître dans ce monde de prédation. Ibihugu bifite nucléaire ntibitsindwa intambara. Twese twize ibya nucléaire mu mashuri, ariko gushyira mu bikorwa byo biragoye. Nimwigire, dukeneye ubushobozi bwanyu mu iterambere ry'igihugu cyacu. On connaît l'équation, mais comment enrichir même pour changer d'isotope? Comment enrichir? Comment le faire pratiquement? Profitez donc après. Dufite impano nyinshi wacu, ariko bakeneye gufashwa gukoresha imibare n'ubumenyi buhanitse. Nous avons des jeunes talents au pays, des inventeurs, des savants aussi, qui arrivent à créer certaines niyo mpamvu dushaka kaminuza nk'izi muri Burkina Faso. Et mettre à jour et pouvoir avoir une formule unique pour ce qu'ils font. Et je pense que le fait de vouloir dupliquer ces universités, tugomba kongera ubufatanye muri siyansi n'uburezi niho iterambere rizashingira. Nous allons continuer donc à intensifier la coopération avec la Russie, surtout dans le cadre des échanges scientifiques, de l'éducation, et ça c'est la base du développement. Nubwo Afrika ari inkomoko y'abantu iracyafite ibyo igomba gukosora. Et je pense que on dit l'Afrique est le berceau de l'humanité, mais l'Afrique a beaucoup de retard à rattraper. Birashoboka, mwabonye uko ibintu bimeze hano, birashoboka no mu bihugu byacu. Comme moi, tout ce que vous voyez, et c'est bien possible chez nous aussi. Nimube abanyafurika b'intangarugero, mwubahiriza amategeko y'igihugu kibakira, kandi mube abantu bafite indangagaciro. Du pays qui vous accueille, à être des modèles d'intégrité, à être solidaires. Nimwigire icyo nicyo cy'ingenzi. Tuzabakenera kugira ngo mwubake inzozi zacu, kandi mwigishe abandi ibyo mwize kugira ngo bazabe beza kurushaho. Apprenez bien et l'essentiel. Nous avons besoin de vous et nous espérons que très bientôt vous viendrez donc créer. Tuzabishingiraho kugira ngo muzabe abigisha b'ejo hazaza. Apprendre à ces générations ce que vous avez appris. Mube maso. Meilleur que vous. Tout le monde souhaite que les générations à venir soient meilleures que nous. Imperialisme iracyariho. Puissiez apprendre et venez transmettre le savoir. En tout état de cause, restez concentrés,
L'impérialisme continue ses actions. gukoresha amacakubiri ngo bayobore ntibigomba kudutsinda. Mwumvise byose, intambara cyakomeje kandi izakomeza kugeza tubonye insinzi. Igihugu cyangwa urupfu turabizi. Murakoze cyane. La patrie ou la mort. Merci beaucoup. Twaravuga byinshi cyane kuri kapiteni Ibrahim Traoré, gusa ibyo ni bimwe mu by'ingenzi yabashije kuvuga, ariko ukurikije uko uyu mugabo arimo abivuga, ni ikihe cyerekezo mu mboneza by'ubura mu munota umwe cyangwa se ibiri ubona muri kapiteni Ibrahim Traoré ku butegetsi bwe, ku rubyiruko rw'igihugu cye, kuri Afurika muri rusange, ukurikije intego afite n'ibitekerezo afite? Icyambere, igihugu cyiza gitekanye kirimo byiganjemo ibikorwa bya gisirikare ndetse nanone kiganjemo umutekano cyane. Ikindi nanone gikungahaye kuba afite uburezi cyangwa se gitanga amahirwe ku burezi. Ikindi cya gatatu, mu buryo bw'ubukungu, gukoresha umutungo kamere wabo cyangwa se guhanga ibishya. Byanga byakunda guhanga ibishya byo bizazamo. Impamvu nuko byose nizo ngingo akunda kugarukaho. Uruhare rwe muri Afurika, nk'ubu iki gitekerezo cyo kuba Afurika yakunga ubumwe, hari ahantu henshi cyafasha. Nko ku Burayi tugereranyije, twahera nko ku baturage Burayi bufite abaturage 700 miliyoni 750, mu gihe abaturage ba Afurika ari miliyari imwe zirenga. Mu buso Afurika ifite ubuso bwa miliyoni kilometero kare 30 zirenga, mu gihe Uburayi ari 10. Hanyuma mu bijyanye n'uburyo bw'ubucuruzi cyangwa se inganda, ibyo dukungayeho n'ibyo dufite mu butaka, yaba zahabu, petrol, ibiribwa, mu gihe abandi bo ibyo bakungayeho, Uburayi bukungayeho ni ukutugurisha izo modoka, imiti n'ikoranabuhanga, kandi ibyo byose biva mu byo twatanze muri Afurika. No muri iri jambo nubwo tutarikinnye ryose, hari aho yagarutse aravuga ngo ese twebwe niba tutabasha kwikorera izo pudre, tutabasha kwikorera izo mbunda, kandi aho tujya kuzigura n'abazikora bazikora mu butunzi bwavuye iwacu, twebwe ni gute tutagira umuhate wo kugira ngo twikorere izo mbunda, dukore izo pudre? Agaruka kuri za moteri z'amamodoka, agaruka ku gutunganya za mazutu na za esanse. Kuki twebwe tutabikora? Niyo mpamvu twifuza yuko tugira za kaminuza za shimi hano. Ibyo nibyo baturusha, nibyo nari ngiye kugarukaho rwose. Urakoze cyane. Ni nabyo nawe abatekereza mu nyandiko mvugo ze. Impamvu ikintu baturusha cyangwa se ikintu bona baturiho imbere ni ikoranabuhanga, sibyo? Ni ikoranabuhanga, inganda, ndetse ni ikoranabuhanga, inganda ndetse n'inzego zikomeye z'ubukungu. Mbega zamaze gushinga ihame nyine, byamaze gufatika. Haro mu gihe Afurika twe dufite icyambere dufite n'abaturage benshi, ubwo babasha gukora byinshi. Ubutaka, dufite ubutaka burimo uwo mutungo kamere. Ibyo ni ibintu Afurika dufite. Twe dufata umutungo kamere wacu tukawubaha. Hanyuma rero nicyo cyakindi navuze, ni nubwo umuntu yagukoroniza nta guhita umwikuraho gutyo gusa, kuko hari ibihugu byinshi byabigendeyemo, ahubwo ujya gushaka ubumenyi aho ngaho kaza ugakorera ibyo ngibyo iwacu muri Afurika. Ni nayo mpamvu ashyize imbere ikintu cyo kuvuga ngo mwaduhaye buruse nyinshi ko tuzikeneye, kuko arashaka guha uburezi Abanyafurika. Ahubwo twe urubyiruko, abo bantu bari guhabwa izo buruse, mufite igitekerezo nk'icyo umukuru w'igihugu yabasabiye izo buruse ashaka? Nicyo bakwiye gukomeza gushyira mu baturage ba Afurika. Nicyo gikwiye kuba itangazamakuru rivuga, nicyo bikwiye kuba buri muntu wese ahari akava akagera w'umunyafurika avuga, kuko bya bindi byo kujya kwiga n'ubundi ukihererayo ntacyo ubufashije Afurika. Kandi Afurika ikibishaka, zino buruse ntago bazishyiraho ngo ugende wige ngo minuze ubone amafaranga wenyine. Oya, bakeneye ko uzukungukira Afurika. Erega leta yagutanzeho byinshi, ugomba kugaruka ukabikoresha, ukabibyaza umusaruro, ukora ibikorwa biteza imbere igihugu n'abagituye. Yego, ukabasangiza na bwa bumenyi ukuye hanze mu masomo wagiye. Mwe muri mu gisirikare cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika b'Abanyafurika ni benshi cyane. Mwe muri mu gukora imirimo itandukanye mu nganda,
muri gukora Anasta ntuziranye n'abantu benshi bari hanze bari gukora mu nganda abo bantu ntubazi barahari rwose abari gukora hari nk'abaganga hari by the way mwaragiye ariko nyine ibyo bintu mufite turabikeneye muri Afurika ubwo bumenyi mufiteyo turabukeneye muri Afurika rero mbona hari igihe kizagera hakabaho kampeni yo gucyura abantu bafite ibyo bakora b'abanyafurika i Burayi n'ahandi bizashoboka ngibyo rero ngaye nguko kwa kapiteni Ibrahim Traoré uyu mugabo rwose wifuza ko Afurika iba umugabane ukungahaye ariko kandi unatunzwe n'ibyo ubwawe wifitemo n'umutungo wifitemo aho kugira ngo dukomeze turambirize ku banyaburayi rwose baza kudukoresha ibyo bashaka.